tuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze muri wa mwanya mwiza nyine dukunda kumva ijambo ry'Imana mwakoze kuza gusenga Imana ibaho umugisha ibi ni ibintu Imana ikunda kwa mu nzu y'Imana ni byiza umugara w'Imana Dawidi ngo yaranezerwaga cyane iyo bamubwira ngo tujye mu nzu y'Imana tujye twakunda kubera ko tuhabonera umunezero tuhabonera umugisha mu nzu y'Imana turahungukira Imana ibaho umugisha rero tujye kumva ijambo ry'Imana ntabwo turi butinde ariko message y'Imana nutega amatwi neza urumva iki Imana ishaka kutubwira reka dusenge Mana turagushima kuba umwanya mwiza tugejemo kumva ijambo ryawe umwami wakoze kudushoboza kuza mu nzu yawe kuza mu nzu yawe n'iby'igiciro turabikunda mana kuko turahumukira uyu mwanya rero tugezemo kumva ijambo ryawe tube umwanya w'umugisha imitima yacu ice bugufi kumve umwami kugira ngo ijambo ryawe rimanukane imbaraga rize riganze imitima yacu twumve kandi kirutaho twumvire kugira ngo izina ryawe ribashe guhabwa icyubahiro urakoze rero nayo ngiye kugabura ibyawe umwami nciye bugufi ntabari njye mwami ahubwo izina ryariye rishyirwa hejuru urakoze rero ngaho uduhana umugisha n'abatwumva mu mpande enye z'isi byose bikorere kwibahisha byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma mu gutegeka kwa kabiri igice cya 15 reka duhere ku murongo wa 4 tugeze ku murongo wa 11 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo ariko ntihakagira abakene baba muri mwe kuko Uwiteka atazabura kuguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha ho gakondo ngo ugihindure niba ugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere aya mategeko yose ngutegeka uyu munsi uyumvire kuko Uwiteka Imana yawe izaguha umugisha nk'uko yagusezeranije kandi uzaguriza amahanga menshi ariko ntuzayaguzaho kandi uzatwara amahanga menshi ariko yo ntazagutwara nihaba muri mwe umukene ari umwe muri bene wanyu abantu bose biwanyu mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha ntuzanangira umutima wawe ntuzagundira ibyawe ngo ubyime mwene wanyu w'umukene ahubwo ntuzabure kumuramurira iminwe ntuzabure kumuguriza ibimumaze ubukene bw'icyo akeneye wirinde kwibwira iby'ubuntu buke uti umwaka wa 7 wo guhara imyenda urenda utaha bigatuma urebana imbabazi nke mwene wanyu w'umukene ukanga kugira icyo umuha adatakira Uwiteka akurega ukagibwaho n'icyaha ntuzabure kumuha kandi numuha ntibizakubabaze kuko icyo ngicyo kizatuma Uwiteka Imana yawe iguheye umugisha umurimo wawe wose n'ibyo ugerageza gukora byose kuko ari ntabwo abakene bazashira mu gihugu nicyo gitumye mutegeka nti ntuzabure kuramburira iminwe mwene wanyu w'umukene umworo uri mu gihugu cyawe twakira ijambo ry'Imana iri ni ijambo ry'Imana Imana itubwiye kandi nutega amatwi neza niba wateze amatwi neza urumva ko hari icyo Imana ishaka kuvuga mu by'ukuri mu buzima tubayeho abantu baba bashaka kunguka abantu baba bashaka ko Imana ibaho umugisha kandi nibyo dukeneye imigisha y'Imana ariko hari uburyo bumwe Imana yagiye itumeneramo amabanga y'uburyo imigisha tuyironka aho ntitukahirengagize dukeneye imigisha dukeneye kunguka dukeneye kurindwa dukeneye kubaho neza ariko hari aho biva ngira ngo amagambo dusomye rero ari mu ibanga ryo kuronka imigisha niba ukunda umugisha niba ushaka kuba umunyamugisha ukumva ushaka kubaho neza ahangaha hari icyo Imana itubwiye tugomba gukora nk'abamenya Imana nk'abana b'Imana hari inshingano tugomba guhagararamo tukabaha amahoro tukaba abanyamugisha Imana ishimwe aha rero ngiye icyo nabonyemo nuko tugomba kwita ku bakene tugomba kwita ku bababaye tugomba kwita ku badukeneye kandi bariho ahangaha ijambo ry'Imana rishobora rivuga ngo abakene ntabwo bazashira mu isi ni ukuvuga ngo bahoraho
kandi nabo kubafasha bariho. Ikibabaje rero bene data nuko mu byukuri abakene bariho nkuko ijambo ry'Imana ribivuze, ariko ikibabaje nuko abakabafashije aribo bari kubwirwa nyine muri iri jambo usanga babyirengagiza. Imana itufashe cyane, usanga babyirengagiza, kandi iki kintu ntago ari cyo kwirengagizwa. Oya, ngo ariko ntihazagira abakene baba muri imwe, kuko Uwiteka atazabura kuguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe guhawe gakondo ngo ugihindure. Niba ugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondere aya mategeko yose ngutegeka uyu munsi uyumvire, kuko Uwiteka Imana yawe izaguha umugisha nk'uko yagusezeranije, kandi uzaguriza amahanga menshi ariko ntuzayaguzaho, kandi uzatwara amahanga menshi ariko yo ntazagutwara. Aya ni amasezerano akomeye cyane, ni amasezerano akomeye. Ariko avuga ngo icyo Uwiteka agutegeka nucyumvira, mu by'ukuri Imana iyo ibyo yagusezeranije izabiguha. Ubwo ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ry'umunsi riradusaba gutekereza kuba dukeneye, kuko tujya twinubira abadusaba, kuko hari igihe biba tumaje kumva birakabije ukumva wabuze amahwemo. Ariko nanone ugizirikanije muri Imana icyo rivuga ngo ubaramburira amaboko ubahe, ubatabare, ubafashe, abashonje ubagaburire, abatambaye ubambike, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo ku munsi wo gucirwa Uwiteka uko bizagenda, Yesu ngo azahagarara avangura intama mu ihene. Imana idufashe cyane, avangura abakwiye ubwami bw'Imana n'abatabukwiriye, abakwiye ubwami bw'Imana bashyira iburyo bwe, abatabukwiye bashyira ibumoso. Ariko ngo azaba ari kubabwira amagambo akomeye cyane, akomeye cyane. Nari nshonje ntimwangaburira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari mu nzu y'imbohe ntimwansura, nari ndwaye ntimwangeraho, nari umushyitsi nari umwimukira ntimwampa icumbi. Ayo ni amagambo akomeye cyane. Noneho ngo abari iburyo bazamubaza ngo se mwami twakubonyeho ushonje turakugaburira, twakubonyeho wambaye ubusa turakwambika, twakubonyeho uri mu nzu y'imbohe turagusura, twakubonye ryari urwaye turagusura, ni ryari twakubonye uri umusuhuke tuguha icumi, ni ryari? Ngazabasubiza ngo kurya mwabigiriye wa wundi woroheje hagati muri mwe ni njye mwabikoreraga. Ntumve cyane. Noneho ari bumoso nabo ngo bazitotomba kubera ko bazaba bahuye n'akaga, bashora urubanza baburane. Mwamuraturenganyije, ntabwo twigeze tukubona. Ni ryari twakubonye ushonje ntitwaguha ibiryo? Ni ryari twakubonye utambaye ntitwakwambika? Ni ryari twakubonye mu nzu y'imbohe ntitwagusura? Ni ryari twabonye urwaye ntitwakugeraho? Ni ryari twakubonye uri umushyitsi ugenda ntitukwima icumbi? Ni ryari ko tutabibonye? Azabasubiza ati kumwe mutabigiriye wa wundi woroheje hagati muri mwebwe ni njye mutabikoreshe. Amagambo akomeye cyane. Aha ngaha rero nyine ijambo riragarutse riti muramburira abakene ibiganza, kubera ko Imana izabaha umugisha, izabaha kuramira mu gihugu, izabaha amahoro. Yewe ngo muzaguriza amahanga ariko ntabwo muzayaguzaho ibintu bikomeye, muzatwara amahanga ariko ntabwo azabatwara, kubera uwo mutima mwiza. Icyama ahantu mukahumva. Bene data, dukeneye amahoro, dukeneye imigisha, dukeneye kurindwa. Biva hehe? Biva mu gukora neza, biva mu kwitanga, mutima w'impuhwe, mutima w'urukundo, mutima utagambirira ikibi, mutima utangana, mutima utagira urugomo, mutima utagambana, kurangwa n'umutima mwiza, umutima ubabarira. Twijye kubabarira. Imana idufashe cyane kugira ngo tugire imigisha. Twijye gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa, kandi narabigenzuye. Iyo utanga nibwo wunguka. Waba se bigenda bite ko ntanga nkatanga cyane kandi nkajya nkora ngo nibyo ntanga?
na nawe gahunda udatanga ugasanga nta kintu ahubwo afite si kibazo ushaka kubyibaza gushaka kugundira no gusavinga ahubwo ukazisanga uri umukene bigenda bite wambwira ngo ibyo bintu bigenda bite sinzi uburyo wasobanura uburyo bigenda ariko niko kuri niko kuri muzabigenzure uzasanga abantu batanga abantu bazi kwitanga abantu bazi gufasha abandi ba ari abakire tujya tubibona no ku bantu bakomeye abantu babastari abantu bamamaye abantu babakinyi bakomeye cyane abantu babaririmbyi bakomeye cyane abantu babahanzi bakomeye cyane kenshi ushaka bafite imishinga yo gufasha abakene yo gufasha abana ukabasanga bari mu bana bari kubagaburira bari mu bakene bagiye nko kubakira abantu amazu bakoze imishinga noneho kurekura amafaranga yabo bigatuma babona menshi kurushaho n'ibintu Imana yikorera ariko wawundi wayagundire ntacyo nzakora ugasanga ahubwo arasa nk'uri gusabiriza nawe Imana idufashe cyane aha rero ijambo ry'Imana ritubwiye ryeruye ko tugomba kwita ku bakene bari muri twe duhereye ko mu miryango yacu tukava mu miryango tukaguka hanyuma tukagera n'ahandi kubera kujya nibyo ngo Imana ibiduhera mu mugisha kandi ngo abakene bahoraho muzavuge ngo narabafashije ngo nabakoreye imishinga yo kwiteza imbere ngo byarangiwe ya abakene baradukikije bene data ya Imana ibaho umugisha iri ryari ijambo ry'Imana ryo kudukebura kugira ngo tujye dufasha ababikeneye barahari tujye twitanga tujye turangwa n'imirimo myiza kubera ko Imana bituma iduha imigisha bituma Imana idukunda bituma Imana iturinda bituma Imana iduha amahoro bituma no kwanga ugambirira neza Imana iguha amahoro tuvuge ufite umushinga wo gukora neza ukagambirira unabikora nyine Imana irakurinda nyine kugira ngo ubikorere Imana nayireba inyungu zayo Imana ishimwe ntacyo waba uri kugambirira gukora neza ntacyo waba ufite imishinga izahesha Imana icyubahiro Imana irakurinda kugira ngo uzabigere kuko Imana irinda isezerano ryayo kugeza irisohoje ni nako iturinda igihe dufite amasezerano twasezeranije abandi kugira ngo natwe tuyasohoze iryo ni ibanga ry'Imana rero bene data Imana ibaho umugisha ijambo ry'Imana turaryumvise kandi nitwumva tujye twumvira dushyire mu bikorwa twitange kugira ngo tubashe natwe kuronka imigisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye risaba kwitanga widushoboze Mana utwambike umutima w'impuhwe umutima ukunda abandi umutima ufasha abababaye Mana uwo turawugusabye kugira ngo uturange kuko natwe biduhesha amahoro kandi bikaduhesha imigisha abazumvira ijambo rero n'abari kuryumva mwami bose ubafashe ubambike uwo mutima w'impuhwe kugira ngo Mana turusheho guhesha icyubahiro kandi kugira ngo ku isi hose abantu bumve ko bagomba kurangwa n'impuhwe no gukora imirimo myiza yako nizaduherekeza urakoze rero Mana herekesha ijambo ryawe ibintu n'ibitangaza kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro